Apfa. Ushatse No wavuga uti uyu kubanyica. munsi ndasinye ngo eshanu Karezi gasenyuka. Sha, nabikora ko DM z'abantu mfite z'abagabo, noneho ugasanga ni umugabo wiyubashye, ufite amafaranga ye. Noneho ariko arampabije, ambwiye ngo, arambwira ngo njye nshatse ngo eshanu nazisenya ku munsi. Mpite nkwereka ingero zo muri WhatsApp yanjye. Reka turebe. Harya rihewa? Umwe, batanu icyarimwe. Kaze nkwereka urugero. Ntabwo njye nyereka batatu. Si nguyu? Reka nereke n'umuvandimwe. Ntuzarusenye. Urwo ntuzarusenya, barakuzi. Abapapa abantu benshi bafite amafaranga Yarajye, baba bafite sindipima. na twa nyakubahwa, kandi usanga abakobwa benshi badakunda twa nyakubahwa. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki? Aho uzi kujya guhobera umuntu ugahena. Uze gukizi. Ukajya guhobera ukagira ngo aranakuniga amani.